Denise Megami muri kuri Omega TV. Nanjye nk'uko bivuze nitwa Nkotanyi Bruno nkora kuri Afrizone. Yego. Niho urimo gukorera neza. Uracyari umugabo se umugabo cyangwa ntabwo ndatangira ntabwo igitero cyo kuzana umufasha mu rugo. Kuki utabyakuzamo kandi ndeba ukuze umaze kuba mukuru? Buri gihe ntikiragera cyaba kibitekerezaho cyangwa wakirijwe n'amashuri nk'uko numva abantu benshi bakirizwa n'amashuri. Ntabwo ari amashuri, hari byinshi umuntu aba agipanga agitegura kugira ngo wubake urwo rugo bazabashe kugera ku rwego rukwiye. Cyangwa ni amafaranga mama iki gushaka yabuze cyangwa nabyo birimo ibyo gushaka amafaranga nabyo birakenewe. urabona imyigire y'abana b'iki gihe bibatunga abanyarwanda uko babaho. ubu ni ukuvuga ngo ni ukubanza ugategura nyine byose ubitegura ugategura gender balance y'urugo rwose. cyane okay. Aha rero ni kuri Omega TV cyangwa se kuri Afrizone. Tugwaye karibu, twifuje kugirana ikiganiro kuri mugoroba. Ndabashimiye cyane. Yego, tugwaye karibu wiyumve mikaze. Wabashimiye n'abarimo badukurikira. Yego. Kaze namwe w'iki kiganiro. Yego, tubaye kaze. Hanyuma rero iyo tugiye kuganira kuri uyu mugoroba cyangwa se kuri uyu munsi, hari ikintu ushaka ko tuganiraho. Burya ibiganiro ni ngombwa kandi ni ingenzi kandi n'ubundi ngo gutumye kugira ngo tuganire. Urabyishimiye se ko tugiye kuganira? Ntabwo nabyanga. Yego, ningereho Manuel wawe ndi wakubwiye ngo uze tuganire. Nishimiye kukubona. Yego. Nishimiye kukubona muri uyu mwanya cyangwa se kuri mugoroba kugira ngo tuganire. Hanyuma warize kandi nizere ko wize igihe ugwata ibibazo nk'umuntu wize. Yego, ndabyakira. Ari ufite confidence y'ibyo ndeze kuko nabize ariko ibyo uri bumbaze bitari gusubiza. Yego, turashimira rero abakunzi bacu bakomeje kudukurikirana uko bwije ndetse n'uko bukeye. Tubwira ko ari igicaro zacu zinyuraho ibiganiro bitandukanye uko bwije n'uko bukeye tugenda turushaho kubategurira ibintu byiza. Yego, hanyuma rero dufite mwene data Bruno yarize ameze neza tugiye kumuganiriza rero. Hanyuma Bruno, iyo bavuze umuntu tuzi ko agirwa n'ibice bitatu niko babyita. Ariko se ubundi ndakubaza mu ijambo rigira riti ubundi umuntu ni iki? Ubundi umuntu mubona ute? Ese umuntu mufata ute? Buri umuntu mu magambo make yumvikana. Umuntu arangwa n'ubumuntu mu bundi buryo mu magambo akubiye hamwe. Yego. Iyo bavuze ubumuntu se ubumuntu ni iki? Umuntu ni uko utandukanye n'inyamaswa ukaba utekereza imitekerereze ikwiye ishobora kuba yafasha abantu runaka bagenzi bawe bakabasha kugira icyo bigezaho cy'iterambere. ubwe nk'urugero ushobora kumpa akazi gakora cyangwa kuguha akazi ugakora ukiteza imbere. ushobora kugira ukuntu wafasha utifashije nawe akagira intambwe atera. numva umuntu nibwo wabaye umuntu. Ubwo nibwo ababaye umuntu. Ariko se uravuze uti umuntu wenda ashobora kumuha akazi cyangwa se nawe yashobora kumuha akazi akaba aribwo wenda babaye umuntu cyangwa se nibwo umuntu. Kuzamura umuntu ibiki yego ibyo ndabyumva. Ariko se iyo bavuze umuntu ubundi ni izi nyama n'amaraso, ndagira ngo dusobanure umuntu nkawe umuntu cyangwa se umuntu ni iki mu Kinyarwanda cyumvikana? Mu Kinyarwanda cyumvikana umuntu ni roho. Umuntu ni urukundo. Ko byumva yaba ari uko. Yego. Niba niho dutandukanye n'inyamaswa, bari inyamaswa reba nazo zigira urukundo zikagira. Ese wavuga ko zigira ubunyamaswa tuvuga ko abantu ari umuntu, inyamaswa zo zigira igahura n'umuntu ndani inyamaswa. Ariko inyamaswa ifite ubwenge itekereza ikaba yatekereza izindi. Aho niho umuntu atandukana na za nyamaswa zindi ingenzi zabo. Birumvikana. Njyewe rero ikintu mbona umuntu ni si inyama n'amaraso.
ahubwo mba mbona nk'umuntu ari ikintu. Ubundi uyu mubiri niyo nitegereje mbona nk'uyu mubiri ari maske tuba dufite. Hanyuma rero iyi maske mba musanga bwabo umuntu, nukuvuga ngo iyi ni maske iriko ihisha umuntu, bwabo umuntu uri mu indani, kuko ndatekereza neza ko utagenzura ngo urebe umuntu itumenya ngo uyu ni muzima cyangwa se ni mubi, kuko wese ntabwo umuntu mwiza, ese ubundi umuntu mwiza cyangwa mubi agaragazwa n'iyi shusho. buriya muntu mwiza yewe mvuze mu buryo butagaragarira amaso, umuntu nyamuntu ubundi ni umuntu ufite umutima ushobora kuba yagira urukundo, yagaragaza umurava mu gukora ibintu bishobora gutuma umuntu aba umuntu koko agatandukana n'inyamaswa. Buriya inyamaswa birashoboka ko ushobora kubona umuntu ikaba yamurya, ariko umuntu ashobora kureba undi muntu akaba yagize ngo amufashe. Ariko usoze ko hari n'umuntu ugambanira mugenzi we, ese umuntu ugambanira mugenzi we atandukanye n'inyamaswa buriya. nta hantu atandukanye n'inyamaswa, uretse aho batandukanye gusa niko ari umuntu. ariko nawe ari aburiye aba ntabo urumva nawe afite umutima, nubwo ari umuntu ariko umutima we ntabwo umuntu agize gute afitemo. ntabwo rwose. icyo kibazo wenda kirakomeye, ariko gihatse ibisubizo byinshi. ubibona igisubizo gikubiye hamwe bisa nkaho ari igisubizo gisa nk'ikigoye, ariko ikigaragara cyo umuntu mu bundi buryo, umuntu arangwa ibikorwa nawe bimugaragaza uburyo yitwara, imyitwarire nigaragaza ko ari umuntu cyangwa se ari inyamaswa mu buryo bw'imibereho cyangwa bw'imikorere. Yego. Ndagira ntangirize abakunzi bacu, ubundi umuntu ngewe uko mbona umuntu mwiza ntabwo agira ishusho imuranga, ntabwo wasanga ari igikara cyangwa se ari inzobe, ntabwo umuntu wamenya mu nzira ngo uyu ni mwiza cyangwa se ni mubi. Ashobora gusa neza ariko afite ubugome, ashobora no kugusa nabi ariko afite umutima muzima. Ama-G The Black avuze ngo umuntu si inyama n'amaraso gusa, ahubwo ni ikibyishimo. Icyishe rero muri uyu muntu w'inyuma nicyo gikomeye kuruta uyu muntu w'inyuma, kuko uyu muntu w'inyuma ashobora kukugira neza cyangwa se akanakugira nabi, nabyo birashoboka. Yego, twishimiye kubana nawe rero. Yego, hanyuma se nkamwe se nk'iyo mwiga mu mashuri, mu buzima muba mubayemo mwarabaye mu mashuri, twebwe twagize ibyago nyine twiga bitewe n'ubuzima n'ibihe, ariko natwe twarize. Urumva mwebwe mwigaga nyine asanzwe, ariko natwe twarize, kuko iyi si buri gihe umuntu wese aba ari ku ishuri. nta n'umuntu ujya uminuza kuri iyi si, kandi ubuzima nyuramo bwose ni ishuri. kandi kamubwiye impamvu twize natwe, urumva mwebwe mwagiye gushaka ubumenyi, natwe dusigaye twiga ibyo hanze, urumva ko natwe twarize. turi mu mashuri atandukanye. icyo kintu navugiye ikintu mutanga n'ibitekerezo hasi muri comment. tubwire ko ayo mashuri abiri ikintu yatubwira kuri aya mashuri yombi abiri hari ubumenyi abantu bajya gushaka mu ishuri bisanzwe, aya leta, aya prive, ubuzima birukankamo umunsi ku munsi. Ariko hari n'ishuri ry'ubuzima, ni nka kuko bavuga ngo ubwenge burarahurwa n'ibyo cyangwa buravukana. ubwenge ntibuvukanwa, ubwenge burarahurwa. Ntabwo twemeranye. Uzi impamvu tutemeranye se? aho nari nibeshye. ubwenge buravukana, ahubwo ubumenyi nibwo buhaha hirya no hino. ubumenyi bwo gushobora kubuhaha, kuko tuvuge dusipoze urugero, ushobora kuza nkabona uri umutayeri, nkaza nkareba nkiga bya bintu kugenda ubikora, cyangwa se umutekinisiye, uri umukanishi, ukora ibikorwa runaka, nanjye bya bimaze najya guteka bitwara. Ariko urumva ubwenge mfite muri njyewe indani nibwo bunyumvisha yuko ibintu bigomba nanjye kugira umusaruro, nkaba nabyinjira, ariko ndafite ubwenge. icyo nshatse kuvuga wenda ku kintu kijyanye n'ubwenge. ubwenge bwo buhatse byose, udafite ubwenge n'ubumenyi ntabwo wabugira. buriya ubwenge ni fondasiyo y'umuntu, ariko gatoya yubakiraho ibindi agiye gushaka ku ruhande. tugarutse inyuma gatoya, arakuru nyine nkamwe iyo muvuye ku mashuri muza mugasanga twebwe twiga mukadufata nk'abantu batize,
mukabona ko ari aho turi injiji ariko kuba tutazi icyongereza cyangwa se igiswahili igifaransa ntabwo ibyo bisobanuye ko turi injiji abayishi kumva baravuga ngo ni inkandagira bitabo ngo abantu batize ntabwo turi inkandagira bitabo ahubwo ivuze icyo kintu uranyibutse buriya hari igihugu cy'Ubushinwa buri ugezemo ugasanga abantu bazi icyongereza cyangwa igifaransa yaba ari imbarwa kandi igihugu cyiteje imbere gifite abantu b'abanyabwenge biteje imbere birirwa dukora ibintu byinshi harimo telefone kuva ku cyuma gihenze kugera ku rwembe ibyo byose bikorerwa hehe mu Bushinwa ahubwo ikintu cyatwishe mu mutwe bishyizemo ko kumenya ziriya ndimi zo mu mahanga aribwo umuntu aba afite ubwenge cyangwa afite ubumenyi runaka buhambaye kuko ushobora kwegera ugasanga umuntu wenda n'urugero n'izo ndimi ntazizi wenda yiziye ikinyarwanda cyonyine kandi ugasanga ibintu akora birenze wa muntu wize amashuri menshi ku buryo nta wahurira wenda aho mutandukana nuko ushobora kujya mu mahanga agakoresha za ndimi usanga zigufasha ariko kikiraho icyambere ni ubwa bumenyi ufite mu mutwe na bwa bwenge ufite mu mutwe ushobora gutuma ugera no kuvuga ngo iyo ufite bwa bwenge wavukanye yego ukagira na bwa bumenyi warahuye hanze kuri bagenzi bawe nyine biragufasha ariko icyo twe turimo tuvugaho ni iyihe mpamvu ituma umuntu uvuye ku ishuri yibanaza yigize umuhatari akumva ko ibintu byacitse byakomeye akavuga ati jyewe narize mwebwe muri nkandagira bitabo mbese akagusuzugura akagukora ze ariko wamureba urwego arimo ejo ugasanga muri ari kuvuga ngo wamuriye icyayi cyangwa wamuriye bitanu biterwa n'iki akabaye warageze kure hashoboka kuko wenda twavuga ko agiye gushaka ubumenyi burenze ubwo bw'abantu yasize aho iki kintu nkigarutseho iki kintu warumbarije buriya impamvu buriya umuntu agiye gushaka ubumenyi iyo agiye gushaka akagaruka hanze hari n'uburyo icyo bumarira ni uko nta ntego aba afite mu byo aba agiyemo nta murongo aba afite aba apfuye kugenda kuko abona runaka yagiye nawe ati ndagiye wenda ejo nzakora mu biro runaka ariko umubwira ati ku byo wize jya hariya bigaragara ni ikibazo gikomeye harimo umusanga avuye kwiga ukumva bagiye mu Buhinde bagiye mu Bushinwa bagiye mu Bwongereza n'ahandi ariko mu by'ukuri wareba nka interview yiwe ukabona ntahandi reka nkubwire ubundi hari ibintu njya numva n'abantu bavuga cyane buriya iyo ubonye ibihe witegereje nkawe harya buriya ufite amashuri mfite 6 yisumbuye nkagira n'atatu ya kaminuza ni ukuvuga ngo ubwo ni lisansi ntabwo uraba masters ntabwo ndaba masters nase urabona uziga masters nawe ukarangiza cyangwa bizagira aho ngaho biriya byose umuntu abihitamo bitewe n'icyerekezo aho isigana kandi n'ikintu ubona cyagira umusaruro kiguha bivuze ngo niba narize amashuri runaka nkava muri primaire nkajya secondaire nkajya kaminuza nkagira iyo lisansi ariko nkabona ko gukomeza nkomeje nta kintu byamfasha icyo gihe ahubwo ushobora no kugenda nkavuga ati ngiye kwiga ubwubatsi n'urugero ibyo nize ndabiretseho ngiye kwiga umwaka umwe ndebe ubwubatsi ni bwita engineering harya oya ndavuga kwiga umwaka umwe kwihugura mu bijyanye no kubaka utavuga ngo urakomeza kaminuza ngo ujye kuba enjeniyeri kuko ndeba ko iyo njya kuba enjeniyeri mu gihugu aba enjeniyeri ni benshi yego kandi wenda banandusha n'ubushobozi icyo nzajya gushaka ntabwo kizakirenze ku cyo bo babonye kuko bandusha experience bandusha ubushobozi bandusha no kuba bafite akazi kandi njyewe no kumenyekana uvuze ngo njyewe nawe wenda ntagira ubumenyi bubarenze kugira ngo nzagere aho bageze harimo umukoro ukomeye cyane ahubwo icyo gihe nafata icyemezo nkajya gukora imirimo mbona yampa amafaranga vuba nkizamura kuko wenda ushobora kwiga amashuri menshi uriya amashuri menshi ni n'amabi buriya menshi ntabyo bazi amashuri ni mabi kuko ushobora kwiga kaminuza ukiga lisansi ugakomeza hejuru ya lisansi ukagera kuri doctora cyangwa ukajya kuri professor wagera kuri urwo rwego ukareba ukabona imirimo wabakoze ukabona ntayihari wenda hari imirimo iciriritse ya mirimo iciriritse ukayitinya ugatije ntabwo nakora n'urugero niba ndi docteur ntabwo nakora imirimo yo muri lisansi cyangwa umuntu wa secondaire kandi yawe ntihari
ariko bigakwica mu mutwe yandi ariko ikintu kibitera ni ukumva ko uri hejuru urenze. Hari nk'ibintu tujye tureba nko kwa muganga cyangwa se no mu zindi serivisi wajya nko kubwira muganga akakubwira iyo serivisi si yaje sinyorezo, ariko mu by'ukuri soko atagufasha. Niba serivisi utayishoboye uriyata umuntu unamubwire basi uze kujya guteka ubukungu, urumva ko biterwa n'aya mashuri nyine abashya mu byubahiro, ku buryo tuvuge nk'urugero wavuga ngo ujye mu Kiyede wajyayo uhita wumva ko ari ibintu Kiyede byo munsi buriya Kiyede ushobora kujyamo bitewe no kuntu isi imaze kugukaranga umaze buriya kuko umaze gukarangika. Urabona tuvuge ku muntu wiga kaminuza tuvugera ku muri lisansi yego mubwiye gukora Kiyede ntiyabyumva ako kanya, ariko amaze umwaka umwe 2 3 uwa kane yagikora ngo ashishikaye aho akajya kuri ibiyende bibiri cyari kugira ngo azicyo kigiye cyo cya kintu gishaje atakoresheje. Ariko ubundi abantu bose bumva ko mu kwiga ari ubuzima buri, ariko ikintu cyo mpamya cyo mbona mu bintu leta y'u Rwanda izamura cyangwa se ikigikira ikintu kijyanye n'uburezi pe nagiye 100%, ariko nubwo nagiye 100%, iyo ugenzuye usanga ibyinshi bikorerwa hejuru, ariko iyo uze mu buzima bw'abantu hasi usanga rwose abana benshi baragiye babyihorera. Twebwe tukiga iyo wanasibaga warakubitwaga ndetse akagutuma n'umubyeyi. Buriya icyo kintu uranyibutsa ariko kuri iki gihe mbona abantu benshi batakibyitayeho. Buriya tukiga primaire hari ukuntu twigaga mu Gifaransa, ya system y'Igifaransa ni nziza, waza wakerewe hakunyuza akanyafu watsindwa tuvuge niba uri muri mu wa kabiri ubundi bavuga mu mwaka wa kabiri primaire mara kuva ku ya kabiri kujya ku ya 12 ukaba neza, ukava mu wa gatatu secondaire ibihekane byose ubizi ukagera mu mwaka wa kane wagera mu mwaka wa gatanu Igifaransa ukivuga neza udatego mara ruzi ni yakaka ewana muri guhera ku ya kabiri kujya ku ya 12 agomba kuyizi utabuyizi cyangwa n'iki kibazo nta nubwo wageraga hujya amwe ikizana atagusiga. Bivuze ngo rero mbere ko mikizame bivuze ngo rero kuri iki gihe mbona harimo agakosa gakomeye. Mwana w'iki gihe ajya kwiga ari mu modoka akagaruka agataha n'imodoka, ariko n'iterambere akaryama. Yego n'iterambere nibyo, ariko iterambere buriya naryo riramugaza buriya niye kwibagiza byinshi. Uyirebye n'abantu b'iki gihe umugani mbere hajyaga aba ibintu byo kwiruka mu mihanda, abana bakiruka bagakora siporo akamenyana n'abandi baturage hanze. Ariko iyo witegereje usanga tuvuze ku ruhande rw'uburezi nibyo twari turiho kibisa muri iyi ngingo twari turimo tuganiraho, ariko iyo urebye abana b'iki gihe imyigire yabo itandukanye n'imyigire y'abantu ba kera, kuko imyigire ya wenda kavuge uhereye nka 2008 kumanuka hasi kujya wenda igihugu kibonye ubwigenge, ndizera ko u Rwanda rwabonye ubwigenge. Urebye imyigire kuva 2008 kugaruka hasi kujya muri za 2000 igihugu kimara kubona ubwigenge, urebye iyo myigire ugasanga n'imyigire y'uyu munsi wa none ubona ko harimo itandukaniro rikomeye cyane. Kuko nk'ubu urasanga tuvuga urugero ntiduce hirya cyangwa mu duce, ubu hari kwiga umwana ufite amafaranga iwabo, hari kwiga umwana iwabo bafite amafaranga bakamugera mu kigo cyiza, kuko iwabo barashaka ko umwana agira gute amenye. Iyo ugenzuye rero mu bigo bino bisanzwe bya leta n'abarezi n'abarimu basanzwe bakora muri leta, ubona imyigire rwose y'abana irazi. Nkumirutse gutembera nko ku kigo kimwe nganiza umwana wiga mu wa 6, arambwira ngo nari musanze ahantu turaganira ndamaze sohoka ukamera mu ishuri waratsinze cyangwa sinigeze nsinda. Mugenzi we ndamubwira ngo nta nubwo azi kwandika izina rye, ndavuga wize kujya mu kangati mu wa 6 uburangije primaire kandi ubundi twebwe tuniga ni wavaga mu wa mbere ngo ugire mu wa 3 utazi kwandika izina ryawe. None cyo byongeye twigaga dukubitwa, ariko umwana w'ikigiro uwamutse unamukubise n'agakigato cyo cyari n'umwana yakiruka. Hanyuma hari ikibazo nagumashije kivuga ngo tujye twumva abantu bavuga ngo isi igizwe n'ibintu 3: amafaranga, umugore na Satani, ngo nibyo biyoboye. Buriya ni kubyizera nawe cyane? Buriya rero ntabwo nanyuranye nabo cyane. Kuko tutanyuranye nabo cyane kuko buriya ikintu nemera cyo amafaranga, umugore n'Imana. Ubwo Satani namusimbuza namusimbuza wamusimbuza Imana, namusimbuza Imana. Kuko urabona Imana ibintu byose niyo mugenga wa twese.
ariko shitani we ntabwo namwemera ati kubera shitani impamvu njye ntamwemera ese ni shitani abaho nta nubwo abaho niyo mpamvu njye ntabyemera shitani ntabwo abaho kubera ko atabaho shitani aba muri twe ntabwo aba ari muri twebwe aba muri twe kuko none uretse niba bari muri twebwe imana iri niba ari muri twebwe imana bituye imana iturimo na satani akatubamo shitani akatubamo rero ko nkubwiye sezera satani usigana imana oya impamvu kuvuga gutyo ko ari uko bimeze yego ni uko shitani impamvu ntanamushyira muri abo bagenge isi cyane amafaranga shitani n'umugore icyo gihe shitani impamvu ntabyemera imyitwarire tugira niyo shitani ubwayo imyitwarire tubamo mibi dushobora gukora niyo shitani ariko urebye nk'imyitwarire mibi ubundi tuvuga kuki kujya umuntu agira ibi urebye uzi se ikintu kibitera buriya nuko imana itaturenganyije ntabwo baravuga mubaje imitima ntiyayirenganije yego iki kibazo niyo fondasiyo ariko dusupoze urumva iyo aza kwirenganya ubwo urumva n'ibintu byose ugiye kuba biringaniye n'intoki akazireshya urabona izi ntoki zagiye ko zitareshya uzi ko ziramutse zireshya ntabwo zakora nta kintu zakora ni na mpamvu rero niyo mpamvu tumbanye abantu bamwe baba bakunga abandi b'abakene abandi baba baringaniye bagira abakorera abandi noneho hari n'ugira gutya agakorera undi atari yumva noneho yifuza no gutwara ibyo noneho arimo aramukora n'umukozi we aho ngaho niho tuzi gute dusanga ryaje ngo twavuze ngo umuntu ni iki ni ukuvuga ngo twavuze ngo umuntu ibikorwa bye nibyo bigaragaza ubumuntu ni ukuvuga ngo ubundi ibikorwa bye bishobora kugaragaza niba ukorana na satani cyangwa se bikagaragariza niba ukorana n'iki n'imana kuko tujye muri bibiliya biravuga ngo abakunda imana nibo bamenywa nayo yego ni ukuvuga ngo rero ntabwo satani twamuha umwanya munini mu buzima ahubwo ni ukuvuga ngo satani nyine agira abakorana nabo ariko n'imana iri mu bantu bayo kuko na bibiliya iravuga ngo nzatura muri mwe urumva niba ivuga ngo nzatura muri mwe ngendere muri mwe ubwo na satani hari abatuyemo kuko ibikorwa byose bibi bituruka kuri satani sibyo niko tubyumva ariko ye kandi niko biri n'ibikorwa byiza byose biva ku mana yego ariko satani we rero ukuntu umufata batubwira satani ntabwo bano n'umutego imana ndayadushyiriyemo batubwira imana nuko kumutwohereza si uko arananiwe kumukuraho kuko nawe ufite mu mishinga nta nubwo anagoye shitani we buriya nyine nawe ari ukuntu nawe ni umuntu yatwohereje ku isi kugira ngo aturohe mu bundi buryo avuga ati uyu muntu ngiye kureba ufite ubwenge n'udafite ubwenge iki kintu imana yakoze buriya burasa n'imikino niko mbibona kuko iyo uvuze ngo satani ukuntu ateye kuko iyo nabisesenguye neza satani ntumubona ntayo ikuzamo bavuga ntihabaho kuko itavuga ko ikuzimu habaho impamvu n'ikuzamo mvuga ko hatabaho navuga ko hano ku isi hari byose abadukurikiye nibyo koko cyangwa ikuzimu harahari mumbabarire iki kibazo mutubwire ikuzimu habaho ngewe ariko ku ruhande rwanjye ikuzimu ni hano ku isi kuko niba ndabyemera ko ku ikuzimu hari abari hano ku isi uratsinzwe rero baramutsinzwe nibyo navuga ati ikuzimu ntihabaho ahubwo ni hano ku isi nicyo nashatse kukwereka ngo ndahita mbisobanura impamvu ikuzimu ari hano ku isi ni ukuvuga ngo ibikorwa byose by'umwijima tubibona hano ku isi niba ari ibikorwa by'umwijima n'undi bikorerwa hano ku isi bibi n'ibikorwa ariko ni ukuvuga ngo ubundi ibintu byose bigenda mu buryo bw'umwuka nuko kuzimu abantu bakujyamo ndatekereza ko twagiye tugenda twumva ubuhamya kandi abantu batandukanye nabo bagenda hehe mu buryo wenda bwa gishitani afite uburyo abatwaramo ariko ikuzimu ho turemera ko habaho ikuzimu haba ariko akaba ari ku isi hano ariko abantu bajya bavuga ngo ikuzimu ni munsi y'isi ni munsi y'ubutaka ngo ujya ku mazi ngo ujya ku marimbi ukajya ugerayo iryo zo n'imbaraga bakoresha ziriya zo ntekereza ko biriya bintu bakoresha ni uburyo bwo kugira ngo bahume amaso umuntu ushobora kuba bahume amaso wa muntu ushobora kuba yatekereza gukoresha ubwenge bworoheje reka tubyite ubwenge bworoheje noneho ubasha gukoresha ubwenge bufunguye cyane abasha gusesengura yego ufite ubworoheje ntabasha gusesengura wabyumva uko nyine
bikaba ari ibyo bakumva ngo ni munsi y'ubutaka ujya ku nyanja ujya n'aha ukageraho. Biriya ni uburyo ni za mbaraga bakoresha kugira ngo bagire gute babageyo, ariko wenda n'abadukurikiye baze kutubwira uko babibona n'uko babyumva, turaza kubaha umwanya wabo kugira ngo batubwire uko babizi, tanga ibitekerezo aho munsi. Rero mbona rero bagira icyo babivugaho, muduhe ibitekerezo namwe. Wenda sinzi neza ko ibyo tubabwira mu byumva neza, nawe utanga uko ubyumva. Okay, nawe kureba buri wese buze kutubwira uko ageze gute uko abyumva. Ku ruhande rwa Bruno baratubwira no ku ruhande rwa Emi nawe bagiye gute batubwire. Yewe hanyuma rero jewe uko navuze nkubaze nimbona isi igizwe ubundi ikintu cyambere mbona kiyoboye isi cyihutira n'amafaranga. Icyo nemera cyambere cyo n'amafaranga, kuko iteka ryose uzarebe umuntu ufite amafaranga size nk'izi arajya ashaka bigakunda, ari bizashaka mbese bajya bavanga amafaranga asenya ahantu hakomeye. Urabona amafaranga ni amafaranga ubwaye imiterere yayo, ikintu cyose washaka ku isi ntiwakibona ufite amafaranga. Kimwe nuko amafaranga yewe niyo mpamya ko ayoboye aza ku mwanya wa mbere, gikurikira ku mwanya wa kabiri hakazaho politiki cyane, kuko politiki idahari ntabwo isi yayoboreka. Icyo kintu cya politiki buriya ni ijambo ry'Imana ryo ni politiki, kuko nyuma y'amafaranga nyuma ya politiki y'isi ko buriya hari ukuntu ujya mu muryango w'abibumbye ONU cyangwa se indi miryango runaka igatora umurongo ngenderwaho wo kuyobora ibindi bihugu, wabiyobora ukanabigenga n'uko bizabaho. Ibyo bintu leta mvuga ko ari politiki nabyo noneho bagahita banahuza n'ijambo ry'Imana bigahita bihura. Iyo politiki ariko urumva ijambo ry'Imana ntabwo ryo barije nka politiki, ahubwo abantu nibo bafata ijambo ry'Imana bakishyira hehe muri politiki. Buri ijambo ry'Imana rihatse ibintu byinshi. Buriya umuntu abadukurikiye niko biri cyangwa se ko biri mu maduka ibitekerezo mutubwire. Buriya Bibiliya cyane cyane kandi rero kuri Bibiliya Bibiliya hatse byinshi, irimo amagambo atabasha gusobanura, idasobanura umuntu ngo asobanukirwe ako kanya, ariko agushyiramo ikintu cyitwa ihurizo ukayisoma ikagusigira ihurizo ugasigara wishakiye igisubizo. Bibiliya kugira ngo uzayisome iteguye igisubizo gikwiye, isa nk'iba yanditse mu buryo bw'imigani, kuko muri umugani hari ukuntu imigani migufi umuntu agira gutya akakubwira ijambo, wowe wakumva ijambo akubwiye ubwe uburyo uryumvisemo, ugasanga wenda turi abantu batanu, iryo jambo mbwiye buri wese akarisobanura ku giti cye, bivuze ngo hari ahantu naho harimo kuzimiza, nayo ni politiki. Aho ntabwo twemeranya ko ari politiki, kubera ko ubundi ibintu byose abantu nibo bashobora kubigira byiza cyangwa bibi. Impamvu ya mbere, urabona nk'iyi telefone yanjye, iyi telefone ishobora kuheza nkayigira ikigirwamana cyane rwose, ikambera ikigirwamana nkavuga ngo nzajya nyisenga, ariko ntibikabeho mu izina rya Yesu. Kapura abahinde bafata ikibumbano runaka bakishyiraho bakakiramo. Nashatse kuvuga ngo rero ibintu abantu nibo bashobora kubifata bakabihindura icyerekezo runaka, bakaba icyerekezo cyangwa se umurongo ngenderwa. Herega ntihagire umuntu nyumva nabi, banjije gusa uburenganzira, ntimunyumve nabi abakunzi mudukurikiye, biriya n'undi yandikwa n'abantu, ariko iyo wumvishije icyanditswe kikakugiramo nyine ushobora kumenya uburyo witwara, kuko Bibiliya si umurongo umwe cyangwa se igitabo kimwe, aho inabera kandi nziza yanditswe n'abantu bagize gute benshi banatandukanye, hazamo n'ibintu byinshi binogeye bana b'abahanga. Yego, niyo mpamvu twe tuvuze ku bintu bya politiki tuvuga ngo isi yowe biriya bavuga ngo isi muyobowe n'umugore ngo amafaranga na shitani. Ngewe ntabwo nemeranye nabo. Impamvu nemeranye nabo, isi icyambere kigize isi ni amafaranga, kuko igihugu gifite amafaranga kirayoboye. Tujya twumva ngo habayeho ngo ibihugu bikize ku isi byagize gute ngo byateranye bifata umwanzuro w'ikintu runaka, ngo byafashe umwanzuro ngo habaye G8. Urabizi ko mbere mu mwaka utambutse 2018 ndiza rero habaye inama y'ibihugu bikize ku isi. Urumva nk'ubu nk'igihugu cy'u Rwanda cyamutse kigize ubushobozi kigakira, cyajya kizana cyo kikajya mu cyajya muri urwo ruhando rw'ibihugu nabyo bikomeye, bivuga rikijyana, kubera ko ni igihugu gifite iki, kandi uzareba impamvu niyo hari umuperezida w'igihugu runaka ukomeye, tuvuga ugejeje nko mu Rwanda, uzareba umutekano baba panuye imihanda bimeze nabi. Rero mba mbona politiki nayo iri mu bintu biyoboye isi,
kuko wa mugore aza muri politiki wa mugore kandi urebye uyu munsi wa none burya abagore bajya banashima Imana kuko abagore basigaye bibona mu nzego zose nk'urebye nko mu Rwanda ushobora gusanga nko mu nteko nshinga amategeko cyangwa se mu miyoborere itandukanye mu nzego zitandukanye za leta mu buzima bwa leta butandukanye usanga umugore afite agaciro cyane ndizera afite 60% mu kuyobora urumva abagore babonye agaciro ariko ntabwo aribo bayoboye isi ntabwo umugore ayoboye isi ariko impamvu bavuga ko ayoboye isi wenda nuko buriya abagore kubakoresha ibyaha biroroha ariko ntibanyumve nabi bafite ibitekerezo ntibanyumve nabi ababyeyi turabakunda kuko natwe dukomoka ku bamama turabakunda cyane ariko urebye impamvu ntekereza ko impamvu baze gutyo ari uko wenda se bari bagendereye ko ari abantu bashobora gukoresha ibyaha nk'irebye nk'abantu bagira imyuga itandukanye y'uburaya n'ibindi ntekereza ko iyo mpamvu ariko njyewe ntabwo nemera ko umugore ari uyoboye isi ahubwo isi iyoborwa na politiki kuko sayizi ngizi ifite amafaranga yanjye aho ushaka hose nanjye ushaka hose wajyaho hari wakwisanzura ntawe utajya ni wakwisanzura indege wajya ifaranga ku isi hose ryahakugeza ariko utakugeza ni mu ijoro ariko ahandi hose ku isi hose ryahakugeza yego wenda mu ijoro n'amafaranga atakugeza kugira ngo ariko none buriya nijoro ntawe uri kubura n'amafaranga kuko buriya ntekereza ko ifite amafaranga unatekereza neza tekereza neza ukanatekereza n'imishinga myinshi yagira abantu benshi akamaro kuko ufite amafaranga bitakuraho ko hari n'abandi bashobora kugira gutya yego tuvuga ko ibyo bigize isi cyangwa se hari aho bihura nijoro ariko uko biri kose ntabwo ariko yego n'amafaranga ari aho bihura nijoro nk'uko wari ubivuze kuko n'ubundi nta gihe kimwe ndagira nibutse n'abantu bakunda gusenga Imana ntabwo Imana izafata amafaranga ngo ahubuke mu kirere akwizanira bizagusaba ko iguhuza n'umuntu ufite amafaranga nimara kuguhuza n'umuntu ufite amafaranga agiye gute ayakuzanire cyangwa se mu gihe ibintu muganiraho akubwiye ngo ngiki ngiki ngaya amafaranga ayakuzanire ariko ntabwo ari ibintu bigiye mu byitiro aho ngaho ariko gatoya nk'iyo mwiga mu bumva nyine nusohoka amashuri uzahita utajya gukora akazi ugakora ku mafaranga ibintu bikazamo bikaryoha ukamerwa wumva umeze ute wenda kadere muri segonderi cyane mu mwaka wa 3 segonderi oya kadere mu mwaka wa 4 segonderi ubundi kigera mu mwaka wa 4 segonderi intego abari amafaranga kuvuga ati ngiye kwiga iki kiri ku isoko bakubita nuko na leta hari ukuntu irimo irafavoriza abantu kuba bajya mu kintu runaka urabona nk'uko bajya bavuga nk'imyuga uvuga ati urugero wenda ngiye kwiga nk'ubwubatsi cyangwa amashanyarazi hanze aha ndimo ndabona abantu bakora amafaranga aboneka ibintu ukabona ahantu byashyushye ukaba ati none ngiye kwiga ukabona igihe utanagishoboye kukiga yego uvuga ati ngiye kukihambira kikishyirwa amafaranga kigezweho warangiza kwiga ugasanga ejo nasera yewe wakiga ebana bageze segonderi reko mukumva akazi rero tugahereza abantu bahinze kaminuza urumva umutego wa mbere uhuye nawo yewe kandi ndibuka ko mbyiga bari arangije segonderi noneho wagira kaminuza nawe ukiga wagira kaminuza ufite lisansi ukiga uvuga ati okay niba gasigaye ko ubona aba lisansi ugiye gushaka lisansi nibwo nzakora menshi arenze yanene kuzakora warangiza kwiga kugira ati ni experience naho bango dukeneye experience y'imyaka 5 kandi ukirangiza akazi kwiga experience ko usara experience ko na stage nakoze wenda mvuga ati stage wenda niyo nagize mu experience akazishyira kwa niyo mpamvu ariko urubyiruko uyu munsi wa none niyo mpamvu tugenze kuri iyo generasiyo uyu munsi wa none usanga urubyiruko rwinshi ni abashomeri cyane rwose noneho ikindi kibazo dufite nk'urubyiruko nubwo ngenda umugabo ariko nanjye ndakeye mu myaka y'urubyiruko ariko ikibazo urubyiruko abantu benshi bafite niyo mpamvu abantu benshi bavuga ngo urubyiruko ni abashomeri cyangwa se n'ibiki umumva umwana atangiye kwiga afite intego y'ibintu runaka uko ugenda bikurikirana niko ubuzima ugenda bujya buhinduka hari ndazaho ibindi uko umwaka utambuka haza ibindi noneho umwana yagize no kwiga ugasanga araje bya bindi yashaka akayize ntagize gute ntabiboneye akazi ni nayo mpamvu usanga umuntu yarize ariko ugasanga anyonga igare afite masters ari mu mwaka kunyonga igare bitewe ibyo yashakaga si byo yagize gute si byo yabonye noneho hariho n'izindi ngorane urabona ngo kugira ngo winjire muri FPR inkotanyi w'umusirikare nabyo bigiye imyaka bagiye gute basaba bagagusaba imyaka 18 nibura
kujya kuri 23 ugasanga nanjye bafite 25 ubu nkanjye ntabwo wanyakira ugahita ukavuga ati naho ikirashe kiba kiri ikibazo reka ni ikibazo nese uzareba nk'ahantu hanze pe hari urubyiruko rwinshi cyane abantu bagize gute bashomye bakeneye akazi ariko ubuzima bugize gute nibarekane isuko abantu batize vurema abantu barize bafite impamyabushobozi ariko urebye iki gihe turimo nyine ni igihe kigoye igihe kirimo utegekwa kwiga iki kugira ngo ubike harya wize ibijyanye n'uburezi cyangwa oya ntabwo nize ibijyanye n'uburezi nize ikoranabuhanga electronique telecommunication yego secondaire niga computer electronique ubu se turamaze nafite ko ndi umushomeri nanjye nawe akazi umuntu aba afite kagashinga si akazi kaba gashinga kuvuga ngo ako kazi wagakora kagutunga kagatuma hari ahandi hantu wakigeza hafatika ubikesheje ako kazi bivuze ngo nawe ugerageza guhindura indi mirimo ntukore ibyo wize kugira ngo urebe ko ubuzima ubamo buhura n'imibereho ubamo yego ni ukuvuga ngo ni ukugenda nyine umuntu apfundikanya kugira ngo arebe ko hari ikintu agiye gute yageraho turenda kugera ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko se tukiri aho twabwira abakunzi bacu ko kwiga nta mumaro bifite babireke bajye gushaka ubuzi cyangwa ahubwo bagumye bige nkawe wadufasha ukatubwira ubyumva ute buriya rero hari ukuntu bajya bavuga mu kinyarwanda kwiga no kwigana kwiga no kwigana vuba ariko buriya ikintu kibi cya mbere ni ukujya kwiga kubera kubona runaka yize ikintu runaka nawe ukakijyamo kuko ugikunze yego se ngo uje kuba ugikunze kandi kuba unagikunze wanajyana amahirwe yo kubona akazi ukagikora neza kikaryoha ariko ikintu cya mbere twakabaye twitaho cyane mu myigire twakagiye tureba ikintu kitatuvuna mu mutwe ukavuga ati jyewe ni urugero wenda n'urugero muri tronkomi bampaye wenda hege n'urugero ukavuga ati hege zamarira iki urumva ikibazo umuntu wese ahura nacyo ya hege birangiye utayize yavuga ati wenda ngiye kwiga ubuganga n'urugero kandi iyo shimi ntuyumva wenda iyo mibare ntuyumva ukagenda ugahatiriza wahatiriza ukagera nyuma kubw'amahirwe ukazajya kubona ukabona uguye ku manota wenda bafungiyeho wenda ubonye diplome ariko ikibazo gikomeye uzahura nacyo ni uko cya kintu wagiye uhatiriza n'ujya no mu kazi ushobora kuzagikora nabi kuko wakize ni naho hahera ubushomeri ni nayo mpamvu bavuga ngo buri wese n'impano ye nubwo twiga ni na ngombwa ko umwana wese agomba kwiga ariko mu by'ukuri ubundi banza umenye ni iki ukunze mu by'ukuri njyewe iyo ndi kwigisha abantu ijambo ry'Imana njya mbabwira ngo ikintu kiri muri wowe wiyumvamo kitari cyakuzamo ngo ukiyumvemo wumve ko ari icyawe ntabwo uzagishobora kuko nugenda wiganye ku bandi nugenda ukiganye ku bandi bizakugora ariko ikintu nugikora ukumva ko ari icyawe niba utagifitiye experience uharanira kwishaka kuko kandi ntabwo bikugora kubona experience buri cyo cyose ukunze kandi unashoboye nta kigoye kirimo urabona ko njyewe nk'urugero rworoshye wenda dufate wenda nk'abanyamibare benshi dufate mu gihugu urebye abanyamibare benshi mu gihugu hano ushobora gusanga ari n'abakora amafaranga makeya kurusha wenda umuntu wize andi masomo yoroheje ugasanga nk'umuntu wize turisme n'urugero n'ubukerarugendo ugasanga yasanze nanjye mbyiga ushobora gusanga yinjiza amafaranga menshi atari wa munyamibare wize imibare ihambaye kuko we ya mibare yarayize ayiga afite intego yo kuvuga ngo ngenza mu munyamibare runaka ejo nzaba mpembwa akayabo kangana gutya kandi kuko iyo ushyize mu nyurabwenge mu cyo kintu aricyo iyo wiga ibintu bikomeye uvuga ati abantu benshi babirimo njye nzagenda haranyobora wenda be professeur muri kaminuza ko nuzazuyoboye ikintu cyane rito wishyira mu mutwe ariko ubundi ku cyane bakunda kuyobora kuyobora mvuga uburyo bw'amafaranga mvuga ntabwo mvuga mu kuyobora nk'abayobozi runaka ariko nabyo urebye amafaranga nzabona amafaranga menshi njya muri kaminuza kuko hari ukuntu ndavuga nk'urugero ikigo cya segonderi twigagamo hari umwarimu wajya guza akatwigisha isomo rya elegitoronike aho ugasanga wa mwarimu wakubwiye ati ubufaranga mu mpemba ntibuhwitse ati jyewe iyo ngiye muri MTN cyangwa muri Tigo icyo gihe yari itaraba Airtel ati jyewe ku isaha mbara 500 ku isaha ku isaha none wowe urimo uramubwira ngo nkwigishe
uri muri Minerva ari 200 cyangwa 150 ku gihembwe mu mezi 3 ayo mafaranga iyo bihuje ubumva uzatwara uwe musaruro ntabwo byavamo atushaka umusaruro mwinshi ushora byinshi iyo ushaka umusaruro muke ushora make ariko ni n'ikibazo kiri dufite ikibazo gihari iki ni ikibazo dufite abantu badufashe bitari ibyacu abantu badufashe ku iki kibazo kuko urebye umuntu wese ari gushakaho inyungu ziri zihutirwa kuko afasha abandi bantu bari hasi ni ukuvuga ngo donc n'ufite bwa bumenyi ntabwo ashaka kugira abandi abusigira ni nayo mpamvu ugera mu bamwe bavuga ngo ruganzu igicucu ngo ruganzu ntibashaka kurekura ubumenyi abantu bashaka kurekura ubumenyi babyigumanira urumva niba umuntu avuga ngo arajya muri kera akuramo amafaranga akubye kabiri ayabona mu gihe mu bihembwe 3 cyangwa se mu gihembwe kimwe we akumva ko agomba kuyakora ku isaha banza inshuti banza urebe aho wavuye banza urebe aho wavuye n'aho waturutse ufashe n'abandi mubanze mufashanye ni ngombwa ariko ndatekereza mbere yuko umuntu aba umunyacyubahiro ubanza wiye guca no bugufi burya abantu benshi nk'iyo mufite akazi ibintu bihita bihindagurika ukabona ko nyine umuntu rwose yamaze kujya mu nzego ariko icyitonderwa Bibiliya iravuga ngo uwishyira hejuru azacishwa bugufi icyo kintu kiriho koko wenda se ibya Bibiliya byo nkurikije aho isi igeze sigaye mbara bisigaye ari ikinyuranyo yego ariko nanone nta kuba wenda ari ikinyuranyo na Bibiliya ihatse byinshi wenda muri iyi myaka ushobora gusanga wicishije bugufi ari wowe ukomeza guca bugufi cyane ntagiye indi terambere atera agiye indi ntambwe atera ariko hari igihe kigera uko niko kuri hari igihe kigera wa muntu wicishe bugufi kuko buriye ko byagenda kose ashobora kwicisha bugufi ufite ubumenyi runaka kandi umuntu uciye bugufi ntibuze yuko ari ubujiji ntabwo ari ubujiji kuko umuntu yaciye bugufi ntabwo ari ubujiji urebye wese aba yumva wenda ari ubujiji ntabwo turamubona kuko mu banyarwanda umuco turawugira ni nko kureba umuntu ugahita umukekera ibintu runaka ukabona umuntu ukamufata yiturije nta kibazo ateye ukamureka ko bwati kubera ko Imana atari umusazi reka ndetse guca ku bantu nayo magaze ndi kubikuza nanjye kuri mobile money noneho batamuka umwana w'umusore abadamu bari bicaye baramureba baravuze ngo uriya mwana numva bamuvuzeho ibintu mpita mbaza umwe muri bo ndabaza se waba umuzi ngo reka ngo tumubona kuri ndibaza abantu muhindure imyumvire wireba ngo umuntu kuko acicitse atuje ntabwo ari uko adashoboye cyangwa se uko yambaye cyangwa se ukubona uko amafaranga atagaragazwa n'imyambaro cyangwa uburanga ariko buriya ikintu Imana yakoze ntabwo buranga bwiza bwo bugaragaza umuntu ufite amafaranga kandi ntabwo buranga bwiza bwo bugaragaza umuntu ufite ubumenyi igihe uhura n'umuntu rwose ubura usa neza yewe wowe ngo tuba you are smart ariko mu by'ukuri wareba mukagaye ko mukomora ngo saving nimero muri telefone imagine uyu muntu arebaga nico kinyuranye Imana kize hehe mu bantu kandi byongeye turimo twihuta tujya ku kiganiro cyacu dusoza ibyo twavuga ku muntu ubundi umuntu ntacyo aricyo ubundi umuntu agizwe n'umwuka kuko umwuka iyo ugushizemo ibintu byose nyuma yo kubura umwuka ntawe umusigaye yego nyuma y'umwuka nta bindi bintu biba bisigaye ahubwo ikiriho bagomba kwiga buriya kintu cya mbere abantu akwiye kubera ku banyarwanda abazungu tutandukanye uzi ko buri muzungu ushobora kumureba akicisha yajya muri Afurika yaba n'umunyafurika afite ubumenyi runaka kandi nakumwigiraho yego kandi twebwe mwacu muri Afurika umuzungu aje tumwigiraho twebwe uri muzungu yaba nta n'ubumenyi na butegera ubona ari Imana yacu ahubwo hari ikibazo kiri mu bantu noneho wasanga umwana w'umunyafurika mugenzi wacu ufite ubumenyi bunarenze nta kigenda ahubwo iki kibazo mbona nta munyaburayi ashobora kuba afite ikibazo kindi gihari hano muri Afurika leta yacu rwose ni umubyeyi twemera cyane 100% pe bakora ibintu byose neza ugasanga basharinze amafaranga bashyigikiye umwana ngo niyige bakajya no guhana ubumenyi no mu zindi leta zunze ubumwe hirya ngiyo no mu yindi migabane ariko ikibazo kiri muri Afurika kandi no mu Rwanda birahari pe ndabihamya neza 100% ko bihari nabyo bwa bumenyi ntabwo babuzana ngo bakoresha no mu gihugu ariko bahita bacaho bakabujyana n'undi hanze mu gihugu ariko rero kibaza biriya bintu kintu namaze kubona kibitera bara Afurika yacu nayibigira mu ruhare reka nkubwire tuvugane n'urugero no uretse gatoya ntabwo navuga ugiye mu ruhare no kuvuga ngo niba ubundi umubyeyi akubya kugira ngo umumare iki uzamugire umumaro none niba igihugu kikurihiye kugira ngo uzakigira umumaro wa mumaro ko ugiye gukoreshereza hanze kandi impamvu igihugu kikurihiriye
ni ukugira ngo n'umusaruro kigushakamo ubundi ni ukuvuga ngo leta ikintu gushakamo ni umusaruro natwe nk'umubyeyi niba umwana wanjye mubyaye icyo mukeneyemo ni iki ni umusaruro ni ukuvuga ngo niba adafite umusaruro rero akaza umusaruro agahita awujyana tuvuge urugero ubyaye umwana uramureze arakuze amaze kujya mu gihe cyo gushyingirwa agiye gushyingirwa ahandi mu wundi muryango mu by'ukuri yirengagije ibyo wamukoreye abantu mutwumve namwe urubyiruko wenda muza kuduha komenti munatubwire uko ibintu mubyumva ariko ntabwo ari byo niba igihugu kikurire kikaguha ubushobozi ukiga ujyana hanze mu kindi gihugu igihugu ni nka papa wawe ni nka mama wawe kigukoreye kugira ngo nawe wa musaruro uzushyire mu bandi ubundi ni nazo nyungu igihugu kigifite kuko umva wagiye gushaka ubumenyi hanze ukabuzana hehe mu gihugu ejo ntabwo abantu bajya bagumya kujya gusubirayo basubira kuko twaba dufite natwe abaprofeseri twaba turimo turarata n'umwanya yego za mbaraga leta igutakaje ukazijyana hanze ukajya gushaka ubwo bumenyi leta ikakwishyurira ugahindukira ukabujyana mu mahanga uburyo bumeze nk'umunyamahanga n'undi utanga ubumenyi muri ayo mahanga n'ubundi nta kintu ubuzaniye iki gihugu cyakohereje kuko kigushaka ngo ujya kurahura ubwo bumenyi ubuzana mu bene gihugu nawe bagatera intambwe kuko kugira ngo bajye bafata minerval ujya kwishyura iriya buri gihe ufite ubumenyi ukabuzana inaha abanyeshuri nawe ukabigisha batari bajya gutega bigabanya uburemere bw'amatike depanse nyinshi ziragabanuka kuri abo banyeshuri leta irimo irigisha nawe ukakugira umusaruro wenda ikindi kintu nagaruka wenda ikintu gituma ahanini navuga wenda ko na Afurika hari igihe bijyamo uruhare hari ukuntu wenda uzana ukaba uri nk'umuntu ufite ubumenyi runaka ugasanga tuvuge wenda wize ibintu by'ubuganga wenda tuvuge nko kubaga amaso cyangwa se kubaga ubwonko n'urugero urubaga n'ubuvuzi buhambaye cyane busa nkaho butakorwa na buri wese noneho yavayo noneho akaza akajya kuba wa muganga leta ugasanga nk'umudepite n'urugero ugasanga nk'umudepite wenda arimo arahembwa miliyoni n'urugero 5 n'urugero cyangwa se amafaranga runaka arenze ya wa mudogiteri wenda ari mu bitaro arimo aravura ariko amafaranga ahembwa ari hasi cyane iyo uriya mudepite kandi wa mudepite ntabwo akora akazi kenshi kavunanye kurusha wa mudogiteri rero uriya mudogiteri iyo aje akaza akavura agahembwa make wa mudepite uri hariya nta kazi gakomeye cyane arimo arakora kurenza wa mudogiteri nsa nk'ari uhatse igihugu mu bundi buryo arimo arafasha za ndwara zategerwa indege zikajya mu Buhinde zikajya he na he na he bigatuma noneho babanyahanga bava hanze baje inaha usanga bahembwa ubufaranga budahwitse ubwo twavuga ko ariyo mpamvu ituma umuntu n'undi ashaka ubwo bumenyi yaza akabona umusaruro n'undi buzamubyarira nibyo twavuze ngo kandi bikiri cyongeyeho ugasanga wenda nk'ubwo bumenyi azanye none ajya kujya kuri ya bourse ukajya umukatakata twa dufaranga bamwishyuriyeho mu mahanga kugira ngo ashake ubwo bumenyi akareba kugira ngo aya mafaranga leta igenda imukuraho tuvuge na niba imuhembera n'urugero miliyoni yakabenda ahembwa miliyoni 5 n'urugero kubitewe n'akazi arimo arakora noneho kuri ya miliyoni 5 ukajya ukataho ikigo cya kabiri cyo gasigana 500 ariko please ariko aravuga ati uretse avuga ati injya mu mahanga nzishyura rya deni rya leta kandi mpembwe amafaranga afatika hari n'igihe ko bagenda ntibishyure leta nibyo birashoboka ibirwanya ntibijya bibura rega n'icyo twavuze umuntu niba bibaretse mube muretse ikibazo abantu bari gushaka gusimbuka ave ku rwego ahita asimbuka ajye ku rundi niba ngo ashaka kuva ku bihumbi 100 cyangwa n'urugero ahembwe miliyoni 5 cyangwa se miliyoni 10 kandi ndizera abaperezida muri Afurika bahembwa miliyoni 10 ku kwezi n'abari bakeya ni bake cyane kereka bikorera iketse wenda nk'abiyorera n'abahembwa mu buryo bukwiriyeho ni bake abahembwa na guverinoma ndizera bada ayo mafaranga miliyoni 10 ku kwezi ariko ikibazo gihari urumva nicyo kintu turimo tuvugaho abantu nibareke gusimbuka ngo bumve ko ibintu byose bihita byihutira ahubwo bagende bahera ku rwego ruto bizagenda beza bagendane nayanjye ngo twatangiriye tuvuga umuntu niba umuntu akugira umuntu akakohereza mu mahanga akayashaka akagurihirira akagufasha akakugarura icyo yakamufata nk'umubyeyi ariko n'undi mubyeyi kuko ukanabiha agaciro nibyo twavuze ngo ni umuntu kuko burya iyo batakohereza aho hanze ushobora kuba ubuzima bwari kuba uburimo bwaraharindimuka nta murongo bwari kuba bufite
ariko niba ugiriye ubuntu ukajya ukuzana ubwo bumenyi uko se umubyeyi wakwishyuriye wishyuriwe na leta n'urugero. Yego. Niyo mpamvu ugomba kuyubaha nk'umubyeyi wawe. Umubyeyi wawe iyo akwitayeho nawe ugomba kumwitaho. Buriya impamvu akwishyurira kugira ngo wige abagira ngo muri za ntege nke zawe wagize uzamusove uzamufashe muri urwo rugendo. Bivuze ngo nawe hantu uba ugomba gutekereza muri ubwo buryo. Buriya leta n'umubyeyi. Niyo mpamvu abantu bajya gushaka ubumenyi hanze bajya bazirikana icyo kintu. Bazirikane yuko amafaranga leta isora bagomba kuzuga ubumenyi bakabwigisha abandi. Kuko leta ntabwo izahora muri ibi gusa nabo bajye baza batanibwa ubumenyi mu bandi ibintu bigabanuka. Leta ntibiyoboye kuba yafata umunyamahanga, ariko ibyo bikorwa n'umuntu. Kimwe nuko hakina abantu bibwiye n'ubundi aya mafaranga niba leta ifashe abanyeshuri 300 ikaburiza mu gihugu cya Isiraheli, urumva amafaranga ibatangiye n'amafaranga menshi. Ntabwo naniye gufata kurokita umuntu wa Isiraheli ngo aze kuri tere akaba. Ni nayo mpamvu rero ibintu mugomba kubyitaho ndetse mukabiha agaciro. Ariko ibyo byose tubisanga n'ubundi mu bumuntu. Buri gihugu rero nacyo kigira ubumuntu bwihariye bwacyo. Ubundi niyo mpamvu gihora kizirikana kubera igihugu bayo. Niyo mpamvu kiganita kuri ibyo byose bagakora nyine iyo bwabaga kugira ngo bafashe umunyarwanda namuteza imbere. Hanyuma Bruno turagushimiye kubwo twetuma tuvuga ku by'umuntu no ku byo hano hanze. Rero turagushimiye kubwo kuduha umwanya wawe. Nawe turabashimiye. Yego. Abatarakora subscribe turabasaba gukora subscribe hasi. Yego. Kuri Omega TV. Yego. Cyangwa kuri Afrizone. Hasi kuri subscribe. Hose ni amacana y'ibyo gukurikira ibiganiro bitandukanye ubagezaho. Yego. Murakoze cyane rero ibyo nibyo twavugagaho cyangwa se ikiganiro twe dufitanye na mwene data tuvuga ngo ibintu biri hano hanze cyangwa se umuntu n'iki ubumuntu n'iki mwabyumvi. Ibindi muzajya mugumya kudukurikirana kuri Omega TV, Afrizone TV, aho hose nimbuga muzajya mudukurikirana mukabona ibiganiro byacu. Ikiganiro cyacu twe dufite gisukiye aha ngaha, ibindi turakomeje. Murakoze cyane.